Uburyo washaka ibyo kurya turye. Iki kintu, ibi bipataro, ibikoti, ibibodaboda, ibiki, cyangwa se nimba udashobora kuzana. Hajya kunywa amazi, mukobwa. Eh? Fata ane yagupereye, ahubwo mba nguhaye n'inka nawe. Genda. Karibu kiriya. Harimo iki? Harimo amandazi, harimo icyayi, harimo n'inshyushyu, harimo igikoma n'imigati. Irahari, tubahe iki? Ndashaka irindazi n'icyayi. Okay, cyaranze mwakira kiriya. Icyayi cyanjye rero kiraryoshye. Harimo Kiryoshye cy'abana. Ni icyayi cy'amata, urumva? Ehe. Mbese ubundi habaho icyayi kitari amata? Ubu njya no kuzazana spéciale maze. Umva ha. Yari matasiyo yanjye. Nsanga kiryoshye, nzajya Oya, mpora murafatisha iki se kiriya? Ni irindazi. Okay. Sinabikubwiye, nakubwirera. Reka neza. Umucuruzi we bwoko ki? Mwese icyayi cyawe ko cyuzuyemo isukari nyinshi? Oya, ndaje, nta icyo cyayi ntacyo. Yego ko mana. Gusa badakunda isukari bigenda bite? Kuko washyizemo isukari nyinshi ni ukugira ngo abakiriya bakunda. Ntacyo gitwaye, ntabi. Nta kibazo. Hari abantu badakunda isukari nyinshi, ariko bashyizemo nyinshi cyane. Kampangane n'icyo gukoresha. Gusa ko uzanye irindazi rimwe n'ikindi ndimo ndayari. Ntabwo ari guhabwa. Nawe ariko wowe wa. Nta kibazo, ndakongeza. Uranyongeza namaze gushyira se mu kanwa. Eh. Ukajya ushyira hamwe, ukajya ushyiraho kamwe. Kamuzane n'irindi ntabwo. Shyiraho. Kanagira hasi ndebe kimwe cyo. Mwakire. Amandazi araryoshye. Ukajya ngo ni ibimane. Ehe, oya. Irindazi ry'aha ngaha muri alimentation riba riryoshye. Urambye. Urambye umwana ufite ibimane. Ah, oya. Umwana ufite ibimane. Yego, iki kintu kimeze gutya. Oya, nta kibazo. Nta kibazo rwose. Wagira ngo rwose namwe. Wowe rya gusa, wowe araryoshye ayo mandazi. Araryoshye koko. Oya, aya mandazi yanjye araryoshye. Harimo amagi. Nareba nkabona harimo ikimane, nkabona araryoshye. Harimo amagi, umva. Icyo cyayi cyo uracyumva ute se? Oya, nacyo kiraryoshye. Cyane. Oya. Uzandanira abakiriya se. Yego ko nanone najye. Navuga ngo ni ibimane, ariko araryoshye. Niyo nabyara umwana w'ikimane. Dore ni aha ngaha ugomba kuzajya uza hano muri alimentation. Nta handi Aha najya. ni kwa Mukunda abantu. Oya, nta handi najya rwose. Kandi noneho ujya undangira abakiriya. Yego, abakiriya ahubwo n'imbere. Ariko se Usigaye niko ariko se usigaye warabaye inganga basigaye bamuherekeje. Mbese reka nkubaze, urumva? Mbaze. Niba umugore wanjye muhekeye umwana, umwana ntitumusange si uwanjye? Tuba ugeze Ubwumvikane bwacu kubera iki bubaryaha? Oya, birarenze. Mbese nimba arimo guteka kandi umwana arwaye, kuki ntaza nkamushakira icyo ashaka? Kandi urashaka iki? Ndashaka ka kaji k'abana bita Sama. Ndabona bisa na rwose. Biswi. Aciye. Nta bindi rero nshaka, nta yandi magambo. Ariko reka kubera uzi ko umuntu wabaza nk'ubu Ari umwe. Umuntu wabaza nk'umwe, nanjye umugabo wanjye hari umuntu wambwiye ko ahantu yamubonye ahetse umwana, nawe bamugize ingamba. Mva nkubwire, iby'umugabo wawe, ibindi bikwiye. Yawe genda genda, arimo mbega, ariko mana, mbega umugabo ubabaroze n'umwe kuko mana yanjye, kandi umugabo wanjye kuko baramubonye ahetse umwana baramugize ingamba. Banyongoje ngo niwe kamwe gusa, amafagitire yarayanjye, naguze cyane ndasengera. Rero yewe nimundenganye, ibise bigufata ukaba wihebye. Ntabwo wari wasoza kubyoza, banakurereye umwana ariko byarakunaniye. Ko nakubwiye ngo ugende ugure umwana yawurute, nakubwiye ngo ujye kuyanywera. Mpa amafaranga njye guhaha. Hari ibitunguru, hari indagara. Ibitunguru se turabirya hari n'ibirayi bihari? Hari Ntabwo hari narayakubwiye ko n'ubugari bwaraye? Hari pampegisi. None turarya iki muri ibyo byose? Ubugari musigaye mubumena, meneka inda zanyu mwe. None se njyewe nakubwiye ko ubugari nabuhaze? Mba nakurereye n'umwana ariko ntabwo ushima. Njyewe ntabwo Ceceka. nzakora imirimo yo muri uru rugo ngo Ceceka, nyikorane ceceka. Wowe uba ukora iki? Kuzajya uramukira mu kabari gusa. Ati rero Nyihera karanga amafaranga. mfitemo. Ubu si igiceri cya senkani ngurishije banjiya nicyo uri kunyaka kanze nanazisoko. Njyewe nibaramuka baguze nibura n'iza 200, ndaguramo irobo y'ubugari, ndayirya n'umwana wanjye. Reka Ndeka utazirya se. Reka nze mfateho Ndekera. tubiri. Ndekera nkombye igihe cyose kiriya n'ibitunguru aha ngaha. Narakubwiye ngo ntukancururize. Igihe cyose iyo uncururije nta mafaranga mbona, njya kubara nkayabura. Mu kuntu kameze. Ubona urugo rwacu ruzatera imbere nk'abandi ryari? Bishatse kuvuga ko rutera Basi se inyuma noneho cyangwa ku ruhande. Ubu se kuri kwirira uri guha umwana? Iyizire mwana, iyizire. Banza wuzuze. Nakubwiye wanyatse amafaranga yo kunywera kugira ngo umpekere umwana, ndayaguha, urangije ntiwanagura n'umwana na yawurute nari nkubwiye. Wowe wakoze iki? Ubu se ko wasize ngiye koza amasahane, ntugiye ukayigotomera nkabona uhisuza? Amazi umwe biranize, wa mugore we, urakasamutwe. Oya, ubu nanjye reba amasahane yose tuba twaririyeho mu munsi umwe, guhereye uyu munsi ndajya nteka irobo y'ubugari. Aka ni akaga. Uryamye hano? Eh? Sawa? Zawadi? Zawa? Kuri hano, kuryamye hano mu gisambu. Eh? Christian, ndekundorere. Umuntu wese ko naho kuba afite aho bwije ngeze niho ndara. None se kumperuka nkusiga iwabo wakera? Komeza mu gikari niho kayirari kuko icara. Jewe rero igifu kimereye nabi kiranyishe, ndumva kirimo kinyirubonyura cyane. Rero genda umurebe akwakire. Ese igihe kingana iki wumva utameze neza? Maze nk'iminsi 2 na n'ubu ntabwo ndakira. Ese kera ko kari mu gikari? Ahubwo agerayo ndyame, njya kureba sheri wawe ari mu gikari. Oya, uryamye hano. Oya, genda umurebe. Oya, ryama hano. Genda umurebe ndyame. Oya, ryama hano nta kibazo. Genda umurebe ndyame, ndumva ameze nabi. Ariko ndi kumva unahinda umuriro. Ameze nabi, ndarembye. Urarembye? Ese sha ndi kumva umeze nabi, utajya kwa muganga? Sha, uzi kwa muganga. Oya, iyo umuntu ari Umucuruzi. Waje ryari? Waje ryari? Amaze akanya. Wise ko nta kuryamye? Nsanze arwaye ameze nabi ari gutaka. Arwaye? Kanya se sinabonaga ari mu kazi yararwaye. Oya, ngeze hano nsanga ameze nabi cyane. Ndebye ukuntu ameze, yari aryamye hano hasi, ikintu muzi ndamweguye mwicaza hano yicaye biranga, icyo nkoze ndamwegamije. Reka. Wese warwaye ryari? Ko utabitubwiye waje kubibwira wese n'abagenzi ko urwaye? Ariko aha ngaha ntabwo ari ku muhanda. Okay, nakumvishe ndabizi amanyanga yawe. Haguruka ujye mu kazi. Use biriya bintu byose wasize hariya. Ah, please. Zawadi mu rugo. Kera ni ukutese. Ntabwo ari ukuneye ko se aryamye hano ni mu buriri. Kera wajya umenya ko umuntu arwaye. Ah, umva nkubwire. Uri muganga. Mbese ubu yaje kukuryamaho hano no mu bitaro? Ntago ndyamye. Niba aryamye nagenda ajya kwa muganga. Kera nsanze umuntu ameze n'abagaragurika. Okay, nabyumvishe. Reka ngende. Tubaza. Genda ujye kuryama. Wajya umenya ubuzima bw'abantu bose. Aseka nkubaze. Uriya mukobwa ariko uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? Ntabwo muzi, ariko nanone jya ubasha kumenya ubuzima. Naho rero ntabwo umuzi, ngenda muzi. Niba umuntu yari ari mu mirimo mu kanya, nkinjira mu nzu, hari ibintu nengeyemo gukora mu nzu. Ndasohoka ndamubura, nje hano ku irembo nsanga kuryamye. Cyangwa mwari mufitanye gahunda? Akera wajya ugira umutima wawe. Ntabwo mwanga. Nawe arwaye najya kwa muganga. Yabuze iki? Yabuze amafaranga, yabuze tike, yabuze iki? Kera ubundi uriya mukobwa ni umukobwa wa hano, ni umukozi ni bwoko ki? Nguki icara se. Icara. Igisubizo kirara hasi nyuma y'urugo. Karenge uri kubaza wandebe. Ntabwo ari umukozi pe, ahubwo ni umutoragurana. Byagenze bite? Cyangwa se njya numva ngo barimutse ngo bagiye mu mahanga, cyangwa baragiye nawe barakwirukana. Harasa wa muntu, umva baranyirukanye, bagiye no kugenda baranyirukanye kera, umva nawe nari narahagejejwe n'umuruho nk'uku kose. Kuko baranyirukanye nanjye nsubira nsanga ngo baranagiye ndababura, ubwo ni uko nyine ni ubuzima nibereyemo. Shaza wa biragaragara rwose ko ubayeho nabi. None se mu rugo ko hari inzu nini, aho kugira ngo ujye urara mu bisambu, we twijyanire mu rugo. Nubwo mbana na shangazi na kabyara kanjye, inzu dufite ni nini kandi ntabwo ibintu byo kubatunga nabibura. Aho kugira ngo Ariko wabaye na nabi, ubwo nkweruka ntabwo ari uko wari umeze. Ahubwo haguruka, dore nari mvuye kwahira inka za bosi, hanyuma ubundi tujyane mu rugo, dore umeze nabi, ugiye ko nakondora. Ese ubundi uragerayo? Ubu waryamaga ahantu nk'aho rwose ugasinzira ukumva nta kibazo. Maze naho utarara ndaharyama. Ntabwo uzongera kubaho nabi. Ujye imbere tugende kinga ubwatsi, ariko nabwo kubona ko ari ikibazo ra. Igitekerezo nzanye ni cyiza, reka tugurishe iriya mitungo duhite twicomokera. Yego, ndakumva, kubera ko bene wabo bashobora kumuvuza ugasanga arakize, bakazayiduturumburamo nabi. Ahubwo ejo bajya gushaka umukiriya w'iriya nzu, aba ariyo duheraho. Kabisa ndagushyigikiye, mugabo wanjye, icyo gitekerezo ni inyamibwa kabisa. Hari ikintu turi kwirengagiza kandi gikomeye: uriya mwana tuzamushyira Icyo cyiyorere tuzakijugunya, mwana, tuzakijugunya. Inyundo se yo kubacura ko uyifite, ikiyaga kivamo amafi nkaba nyifite, kizavamo n'ayandi mafi. Ariko se za burusheti eshanu ziriho nta ntiziraboneka? Shashiri rwose, nanjye serivisi y'aha ngaha yanyobeye. Nze ngere kwa Mucoma ndebe. No, nta kibazo. Kugira ngo kitazagira ikintu na kimwe gikeka, ejo tuzacyohereza kuragira, kugira ngo n'umukiriya azaze cyagiye cyohoshye kuragiramo, gitahe gisanga reka twe twigire. Mufite ifamu? Dufite ifamu y'inka, ariko nubwo tuzifite nta kintu aba yitayeho. Ndagenda nkazigurisha, mbese ni ikintu kiri aho nyine. Kigatuza. Nkoresha ibintu nshaka pe. Uwo mupangu ni uwo None ejo ubwo nzajya gushaka umukiriya, nawe wakijyanye mu mafamu. Yego. Kugira ngo umukiriya atazaza agatera akavuyo. Yego. Uwo mupangu ndumva ari mwiza kabisa. Kabisa. Chérie. Ariko reka nkubwire. Kugira ngo ninze hanze, ninze hanze, nagize ne nakoze. Ariko reka nkubaze, ari amahano ukoze urayazi? Yaba mama wawe akiriho akareba ibintu uri kwikora. Asante, amahano nkoze ni ayahe? Nagize? Witinyuka uzane inda y'umusilamukazi hano mu nzu? Ubundi ugira ubwenge? Wabaye ute ahe mpfu. Asante, kuba uriya mwana w'umukobwa mutoraguye mu gisambu ariho yari ari, nkamuzana hano, ubwo nkoze icyaha? Agomba kuba hano ku kibi n'ikiza. Aha ni mu mitungo ya mama na data basize, urumva ngomba kuyikuramo ibyo nshaka. Noneho n'ikimenyimenyi, noneho aka kanya muhitemo umutekera, nawe ngiye nsubiye mu kazi ka bosi. Yaba mama wawe yari akiriho akazareba ibintu uri kunkorera, kuko ibi byose biteye agahinda, kandi wa mwana we urananiye. Wumva, reka nkubwira, kugira ngo bimutekere nabimenya, uri kumva neza? Ariko ubundi wumva hano muri uru rugo wari ufite amategeko, uzaba se we nta muntu ugupfa kunya hejuru. Ngiye kumutekera, uze ubiteke. Ariko sha, ngo ngiye kubiteka, uze ubiteke wagicucu, nta soni? Si ko wagira ngo niwe hano nyir'urugo. Iyaba mama yari akiri, akareba agahinda ari kuntera. Jackie, Jackie. Jackie. Harya wambwiye ngo witwa Zawadi? Jackie. Okay, Zawa. Iyo myenda nyine yitwara ugiyambarira, reka njye kumva icyo mama ambwira, kandi nanakwikundiye cyane. Ah, Jackie, jyana guhamagara, ntabwo wumva. Mwari turasa. Mva hano nkubwire. Harya mama ngo bimeze bite? Mva mwana wanjye mubwire, nimba unkunda koko mbabare nukugendana n'uriya mukobwa w'umusilamukazi, kuko abayisilamu ni babi kandi ni inzoka mbi, urabyumva neza? Ariko se mama, iki ko mbona ari njyewe ari abana beza bitonda? Abana beza, yewe nta makuru ufite. Reka nkubwire, iyo umuntu wabo yapfuye baramubaga, bayiturikizaho ibisasu. Umva, reka nkubwire, abayisilamu ni inzoka mbi, kandi mwana wanjye wajya kunyumva, mbabare ntuzanire agahinda, uri kumva neza? Mama, ko mise ntabwo abasilamu aho bava bakagera, ahubwo mise mbangana n'ibyabo byose. Reka nze nkwereke icyo ngiye guhita nkora. Mwana wawe, umva nkubwire, nkunda kunyumvira rwose. Njye ndaje ndakwereka icyo nkora. Rwose ako kantu komanda naribyaye rwose, uriya mwana aranyumvira mu bintu byose. Amina, nkunda ko uriya mwana iyo mubwiye ikintu cyose ahita agikora. Itumvira mu myenda ya mwakazi we y'umusilamu, vanamo vuba, nta n'isoni. Iyo ureka nkayikuramo ku neza, ukareka kunyambika ubusa. Ahubwo n'ubu ngubu nkugiriye impuhwe kuba usigaranye n'ako gakora, ni uko nketse yuko haba hari umuntu uri kukureba, mba nkukuyemo ugasigarana ikivuna muheto gusa.